Bite, bakwita nde? Ngaho tubwire ngo uko byagenze. Banyita Muhizi David. Iyi mpanuka ibaye tureba, urebye uriya mushoferi yabuze feri akiva ruguru Kimisagara. Yaravuye? Yavaga Kimisagara. Noneho aramanutse, ageze hano muri feruje, abona nayishyira iriya modoka nayikatisha akayerekeza hano ku gikuta cya gare, ari bwaze kugonga, akagonga bari abantu bakora inkweto. Ahise akora iki? Ahise akata, akubitana n'uriya mukecuru nyine, umukecuru abigenderamo, umukecuru arapfa. Ngo ariko nawe urarokotse? Nanjye ndi mu barokotse, kuko nari ndimo hariya mu nkweto. Twari turimo nari ndimo nakira abakiriya hariya mu nkweto. Dukatiyeho rwose cyane, ahubwo nanjye ubu ngubu ntabwo amaguru ashinga. Polisi yahise ihagera? Polisi yahise ihagera. Polisi yahise ihagera ariko Hanyuma umurambo wa nyakwigendera uwerere? Bawutwaye mu mwanya. Umumotari we? Umumotari yasimbutse moto arirukanka. Urebye uwo mukecuru, ahubwo urebye umukecuru. Iyi moto ngo niyo yagonze? Ahubwo urebye Uriya mushoferi rwose, uriya mushoferi, imodoka ahantu yaturutse imunaniye, yaturutse kuri Meru, imodoka yamunaniye, mutande bayakubita urugi, avuze induru. Yaturutse he? Kuri Meru yarahindutse, imodoka yaturutse yose yamunaniye. Wabimenye wari uyirimo se? Oya, njye nayibonye kuko mutande bayakubitaga urugi. Umukecuru hanyuma bigenda bite? Uriya mukecuru yambukaga. Yambukaga n'amaguru agenda. Bakwita nde? Niyo mbona zapase. Niyo? Niyo mbona zapase, nayibonye rwose. Inkuru tuzayibone neza. Bana tuyitereka hano, hano ku ruhande turetera. Yari yiparikiye ari.